umukora ahamagara uwumva ijwi rye wese niyitabe. Tunezerwe twishime tuyihimbaze kuko ubukwe bw'umwana w'intama busohoye, umugeni we akaba yiteguye. Kadusenge. Uwiteka Mana nzima, uhoraho Mana yera Isirayeli, no kwizerwa no kwiringirwa, ishimwe ni ryawe iteka ryose. ijambo ryawe nibyo kurya bitunga ubugingo, kugira ngo abarushe n'abaremerewe babashe guhazwa nawe mwami. Kuko wavuze ngo ubu nibwo butumwa ko bakumva bakamenya uwo watumye. N'iby'icyubahiro kuba mu Data mwiza wo mu ijuru, n'iby'icyubahiro kuba mu iteraniro, tunejejwe no kuba mu iteraniro. ushimwe Mana muri uno mugoroba. Reka imitima y'abateraniye aha yose ubashe kuyungura ubugingo bwunguke mwami, kandi n'abari hano batarizera tubashize mu biganza byawe mwami, kugira ngo umuco wawe ubashe kuba. Ibi wabishyiriyeho ngo tujye duterana tukwibuka umurimo wawe wowe wakoze ubwo watambaga umwana wawe w'ikinege, kugira ngo abantu barekereho kubaho bigomeka, ahubwo bemere iyo ntungane yabambwe ku bwabo, bahindukire bihane bakizwe, bakire mwuka wera, bakire impano y'Imana, bakire izina ryawe Yesu. iki nicyo gitangaza wakoze. Byuzure hano hantu Yesu. Ubu nibwo buzima watanze, uraheza imbaraga z'umwijima zose wabuhaye bose bazakwizera. Umwuka wawe wera agenda ntacyo mu izina rya Kristo. Wibahereye ubumviriza haleluya Yesu, kugira ngo babeho. urakoze Yesu, uwo wababambiwe. icyubahiro ni cyawe Yesu. Intwaro hasi mu izina ryawe biringire wowe Kristo ushoboye byose. Amen. Icyubahiro ni cyawe Nyagasani, warabiye byose. Tuzamuretse icyubahiro ko ari umwami, dutere haleluya hanyuma dutangire. Twongere tuzamuretse icyubahiro. Haleluya. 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 Amen.
twese dufatanye kuramya Imana no kuyihimbaza.
zamura ibiganza byawe. Yesu ateze amaboko. Ongera yazamure. Yesu ateze amaboko. Aho muze mwese udashidikanya niyumvira ibyiza by'umwami Yesu. We gukerererwa umusanganire. Yesu ateze amaboko. Tubisubiremo. Yesu ateze amaboko. Tuzamura Imana ibiganza. Haleluya. Ninde wizeye ibyo twumvise byayishuwe n'Uwiteka. Ninde wizeye ibyo twumvise byayishuwe n'Uwiteka. Sasa hari igihe umuntu azanezerwa akumva arahetse. Amen. Iyo tuvuze ngo twavuye mu byaha, ngo tuva mu butware bw'isi, ngo twinjira mu buruhukiro, ngo bw'ubugingo budashira, hari igihe umuntu akurira akase wavuye mu byaha gute wowe kandi ukiri mu isi. Haleluya. Haleluya. Ariko hari ijambo rivuga ngo ubu nibwo butumwa ngo twumvise ngo yuko Imana ari umuco, ngo kandi muri uwo muco ngo nta mwijima na mukeya ubamo. Nuko gusa ubu nibwo butumwa twumvise yuko ari umuco, kandi muri uwo muco nta mwijima nta mukeya ubamo. Nibwo butumwa twumvise yuko Imana ari umuco, kandi muri uwo muco nta mwijima nta mukeya ubamo. Haleluya. Haleluya. Ninde wizeye ibyo twumvise byayishuwe n'Uwiteka. Ninde wizeye ibyo twumvise byayishuwe n'Uwiteka. Baturembe indirimbo ya nyuma itumara dusoza. Yesu udashinganye endana ubugingo bwanjye burinzwe n'uwawupfiriye. Udashinganye
Hallelujah. Wakoze mwana. It's all
by'umugisha tuzabona umwami Yesu usubiremo nimukomere ari wowe by'umugisha tuzabona we dusubiremo